Imigozi ikuboshye, imbobo, ntabwo Yesu yabakuzaho, man, ntabwo yabakuzaho Yesu. Muvuge ngo Yesu ntiyadukuzaho, ntabwo yabakuzaho. Sobanurira ibyanditswe, nkahita nkuramo ijambo rivuga ngo iyo umuntu ahuye na Yesu umutima uracya. Nanjye nahuye nawe, nahuye nawe, kandi umutima burya ntabwo upfa gucya gusa. Hari ibikomere bigeze kuri bitatu Kirisito yomora umutima wo bahuye, ari byo yanyumuye bigatuma ntanga ubuhamya. Igikomere cya mbere Kirisito yomora uwo bahuye ni igikomere cy'agahinda. Burya agahinda ni kabi, agahinda kaba mu ndiba y'umutima, aho hasi, aho hasi. Njya nkunda kubwira abantu ngo kagira famille. Agahinda ni umuryango munini cyane, kagira nyirasenge, kagira nyirarume, kagira se wabo witwa Shavu, kagira tonto witwa Maganya, kakagira nyirasenge witwa Kwigunga, umukuru w'umuryango yitwa Ntimba, umukuru w'umuryango wa famille Gahinda. Ubwo harimo barumuna bako, Marira n'ibindi. Aho ngaho ni handi Yesu yavuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe, nimuze musange ndabaruhura. Si abaremerewe n'ibindi, ni abaremerewe n'umutwaro w'agahinda. Igikomere cya kabiri Kirisito muri bo bahuye ni igikomere cy'amateka. Amateka arakomeretsa, amateka arababaza, amateka agira igikomere kibi, amateka atesha umuntu agaciro, amateka mabi niyo ndi kuvuga. Naratanga nasomye Bibiliya, igitabo cya kabiri cya Samweli, igice cya 9, masanga inkuru z'uwitwa Dawidi ngo amaze kugera ku ngoma aravuga ngo mbese hari uwasigaye w'umuryango wo kwa Sawuli ngo mugire neza? Baramubwira ngo karahari akana kitwa Mefibosheti katuyo ngiro de bari kwa Makiri mwene Miyeli. Baravuga ngo nimukazane, bakazanira Dawidi. Dawidi hari amagambo atatu yamubwiye yanejeje, ariko igisubizo yashubije kigaragaza ko Mefibosheti yarakomerekejwe n'amateka. Yamubwiye amagambo, ijambo ryamubwiye ngo uhereye umunsi wa none uzajya urira kuri aya meza. Ijambo rya kabiri, ibyari ibya sokuru Sawuli ndabiguhaye. Ijambo rya gatatu, Dawidi aramubwira ngo kandi abagaragu bari abasokuru ndabaguhaye. Ariko arasubiza ngo njye ndi nkande umugaragu wawe w'imbwa y'intumbi itari n'imbwa nzima. Bivuga ngo yari yarakomerekejwe n'iki? N'amateka. Ijambo rya gatatu, igikomere cya gatatu Kirisito yomora ni igikomere Ibikomere by'ibirarane. Umugabo washatse ntiyakimenya, umwana wabyaye ntiyakimenya, kizwi nawe n'Imana. Imana ikomora icyo gikomere cy'ikirara.